Nk'uko mubibona noneho, aho tuzindukiye ni ahandi, naho bita Indera. Indera tukaba tuhaje ngo tubaze abaturage cyangwa se abaharwariye, tubabaze uko ubuzima bwabo bugenda umunsi ku munsi. Ntimukureho televiziyo yanyu. Think say they wise. Akomaze kubi. Nk'uko mubibona, uyu nguyu ni umurwayi wa mbere tugezeho, tukaba tugiye kumwegera tukamubaza ubuzima bwabo cyangwa se uko babayeho muri ibi bitaro. Wa murwayi we, bite byawe? Papa, wambabariye, uri kuneza warabasaze. Ntabwo ubona ko netse? Ntabwo ubona ko netse? Uko bigaragara, uyu muntu ibintu atetse bishobora kuba ari mwuka wera, kuko ngewe nkurikije isafuriya mbona nta kintu kirimo. Nk'uko mubibona, uyu wa mbere tugezeho ari kutubwira ko bagenzi be ari bo barwaye. Ese wowe niba utarwaye wageze hano gute? Njyewe naje hano banyibeshyeho, naje hano banyibeshyeho, mbaza n'ikibazo mve ko njyewe ntacyo gusubiza neza. Njyewe ndi muzima, ndi muzima. Rimwe guteranyaho rimwe ni kangahe? Rimwe guteranyaho rimwe, ubundi ubwo papa ni mupapa uri muzima. Njyewe ako kabazo k'abana k'abasazi, njyewe rimwe guteranyaho rimwe yajya ni kangahe? 236. Urumva ntari muzima njyewe? Uri muzima koko, nk'uko mubyumvise namwe. Kandi uyu muntu ni muzima, ni muzima, baramubeshyera rwose. Tukaba rero tugiye gukomereza ku bandi, tugenda tubabaza ubuzima babayemo hano nabo. Nk'uko mubibona noneho, uwo tugezeho ni intare batinya, igisimba kimwe cyonyine mu ishyamba kiyobora izindi zigakurikira. Uyu nguyu niwe bita ijeya ry'ibitaro. Wa jeya ry'ibitaro we, bite byawe? Oya rwose papi, wikirirwa umbaza ngo bite, kuko njye nabitaye kera. Uyu we noneho tugezeho yaranabitaye, aranabyemererwa. Hanyuma mugenzi wawe ko yatubwiye ko ari hano bamubeshyera, ngo yahaje bamwibeshyeho, wowe wahaje gute? Ego rwose papi, icyo ni ikibazo. Nanjye naje hano bambeshyera, basanze ubushakashatsi nari ndimo. Urumva, njye nari ndi mu bushakashatsi, bahita banzana muri iki kigo. Rwose njye barambeshyera. Urumva? Ubwo bushakashatsi ni bwoko ki? Ubushakashatsi se, njyewe nari ndi gukora ubushakashatsi ku mabuno y'abakobwa. Urumva, naratekereje ndareba, nsanga hari abakobwa baba bananutse, akaba afite ikibuno kimeze nk'ikorosi rikata rijya i Nyamirambo. Urumva, ndi kuvuga ngo nzabahe wenda bajye barya imipira ya baro, urumva, wenda ijyeho bigaragare ko bafite ikibuno kinini. Urumva, noneho ngiye kubona mbona bampakiye mu modoka nk'ikijumba, babanzanyemo hano muri uyu mudugudu nicayemo hano. Nk'uko mubyiyumviye kandi, uyu nguyu watubwiye ko noneho icyo yazize nta kindi, ni ubushakashatsi. Uyu akaba ari umushakashatsi wicaye hano gusa. Nyuma yo kuba umushakashatsi, biranagaragara ko afite impano yo gukora umubiri. Watubwira uwo mubiri uwukoresha iki? Uri kumbaza icyo nkoresha umubiri? Icya mbere cyo, hano dufite amashuka, dufite matera, dufite amakanya, dufite ibiyiko, yewe dufite na za ariteri. Urumva, noneho iyo ngiye gukora umubiri, ubundi akenshi nkukora ndyamye. Ubu ngubu hano ndi kubaka abdominal. Ugize ngo? Abdominal. Hanyuma urabwira iki abo wasize hanze bategereje ko uzasohoka wakize? Abo nasize hanze se, ni ukuvuga ngo abo nasize hanze nta kindi mbifuriza, ndabifuriza umwaka mushya muhire w'2002. Uyu mwaka turimo w'2005, urumva, ngewe nungutse ibintu byinshi. Wabwira ngo naranakize muri rwose, narakize. Mu mwaka w'2001 bazandekura. Nta kindi nababwira rwose, nababwira ngo nazanye amataye, narabyibushye. Nubwo amataye yaswasa akaza hano, ariko ngewe narabyibushye rwose, ubabwire. Nk'uko mubyiyumviye, arabifuriza umwaka mushya w'2002, akababwira ko umwaka w'2005 wagenze nabi, ariko umwaka w'2001 bagiye kujyamo umeze neza. Warakize koko, biragaragara warakize. Reka dukomereze ku wundi sasa, nawe tubwire uko bimeze. Uyu tugezeho noneho, ibye bimira ibindi, afite ibyitwa super. Byange bikunda ahantu tugeze ni muri danger. Amakuru yawe? Tangangira umwana, tangangira umwana, tangangira umwana. Uko bigaragara, uwo mwana ndimo mbona hano ni akabido. Sinzi niba uyu mugabo abyara purasitike ashobora. Hanyuma se wa mugabo we, tukwibarize, ubuzima ahangaha mu kigo cyanyu bumeze gute? Ubuzima bwacu bubona nyine ni ubu ngubu, tubayeho gutya nyine, ukarya seleri na pavuro n'igitunguru n'urusenda, ukaryama. Nk'uko mubyiyumviye ndetse munabibonye, kuko iyi televiziyo ntabwo ari radiyo ngo tubahe amajwi yonyine, avuze ko ubuzima bwa hano bumeze neza. Ubwo ndizera ko n'ibinini biri gutangwa neza, kuko iyi miti idatanzwe neza, ubutaha twazasanga noneho afite ingwe muri kano gacupa ariyo arimo yita umwana, aho ikuriye ikaba irabisoje. Sasa ikibazo kindi tukubaza, nk'uko twagiye tuganira na bagenzi bawe bose batubwiye ko bababeshyera, wowe waje hano gute? Kubanza na hano kugira nti jewe ngeze ndi hano narenga nibeshye. Reka reka, nza kugira yuni, uyu ni umwana wanjye ndimo koza, ndamuryamisha. Uko bigaragara si umwana uryamye gusa, ndabona hari n'ubwonko bwaryamye. Gusa simvuze nyirabwo, ntihagire ubimbaza. Reka sasa dukomeze tujye gushaka n'abandi barwayi, kuko noneho ndabona hano wagira ngo harwariye Spiderman. Reka tuze tumwegere nawe atubwire ubuzima babayemo hano. Nk'uko mubibona, noneho tuje kubona babwiraga umeze nka Spiderman. Uyu nguyu tugezeho we, niko bite byawe? Bite byanjye, umenya ari byiza. Hanyuma se kuri aho ngaho bimeze bite? Reka reka reka, se ndahangaha, ariko nahisanze, nako nahisanze, ariko sindi hano, ntabwo ndi hano njyewe. Hanyuma se ko abandi bose twagiye tubaza batubwiye ko bageze hano bababeshyera, wowe bimeze bite? Reka reka reka, njyewe ndi umusazi? Njye ndi muzima, ahubwo kubera ishyari ry'abantu bangiriye njyewe, babonye maze korora imfizi eshanu z'inkwavu hariya, baravuga ati uyu muntu tugomba kumubeshyera tukamujyana muri iki kigo. Nako bambwira ngo ndahangaha kandi njye ntahari. Njye barambeshya rwose, nta burwayi, ntabwo. Hanyuma se twabyemezwa n'iki ko utari kutubeshya? Njye kuba ndi muzima, ndi muzima, ahubwo uwanzanye ahangaha niwe ufite ikibazo. Ngiye kuba nibere hano muri pariki ya Gishwati. Kabaye kabaye, nk'uko mubyiyumviye, uyu noneho ngo ari muri Gishwati. Gusa uko mbibona njyewe nkoresheje ijisho ry'umunyamakuru, ndabona yibereye mu giti cya voka. Ubwo igiti cya voka niba cyarabaye Gishwati, ntago nabaga ino muri icyo gihe. Iyi nkuru mukaba mwayigezwagaho nanjye Ndahiro Valence Papi, mu bitaro by'abarwayi byitwa Ndera. Hagarara aho sha. I am finished. Niko urajya hesha? Nk'uko mubibona, njyewe nari naje gutara inkuru y'uburyo aba barwayi banyu babayeho, gusa musanze nari ngiye ahubwo. Bye. Umva mbese, ngo wari waje gutara inkuru n'abandi barwayi nuko baza bavuga. Tuza ahubwo bagutera urushinge rumwe, ibyo biraza kugushiramo. Ariko ndarengana, ndi umunyamakuru. Jesus! Jesus! Nge nari Ndahiro Valens Papi. Barakineye indarabanze kono. Ariko se noneho wowe kuri kurira wabaye iki? Uriya muntu wanze gukora sapu. Yanze kuyikora se? Ndabona yanze gukora na like. Yizwa. Wayikoze.